Yesu afite abantu, afite abazwi b'ibyamamare, afite abatazwi n'umuntu n'umwe. Yesu afite abantu. Reka tumubwire, tumwinginge adushoboze kubaho kubwe, kubwe, kubwe. Ese wamuzamura amaboko ukamubwira mu magambo makeya uti: "Se Mwami wanjye, ko wifuza kunyagura, ndetse ko wambwiye ngo sinite ku byo nzakoresha naguka, ariko sinifuza kugenda nka Hortense, ndifuza kugenda mpetse ibyawe, ndifuza kuberaho wowe. Mwami Yesu, duciye bugufi imbere yawe, turi abakobwa bawe waguze amaraso y'igiciro, waradukunze tudakwiriye, imbabazi zawe ntizituvaho. Uyu mugoroba ndakwinginze, Mwuka Wera, ngo ukore ikintu gishya mu mitima yacu, ukore ikintu gishya mu buzima bwacu, uhagurutse ingabo hagati muri twebwe, uhagurutse abagore bakuze, uhagurutse abagore bakiri batoya, uhagurutse abakobwa bakiri batoya, uhagurutse urubyaro rushobora kugenda rubyara abandi bana basa nawe, kuko urifuza ko isi kumenya, urifuza ko icyubahiro cyawe n'ubwiza bwawe bikwira isi nk'uko amazi atwikira ahantu akahadendeza. Ni twebwe uzatuma, ni twebwe ufite. Suka inzara n'inyota muri twebwe yo kubaho ku bwawe. Mwuka Wera, turakwihaye, tukuzaniye imitima yacu, tuje nk'abambaye ubusa. Ngwino umaremo bya bintu byose wansabye kwiyambura. Ibyo ntazi kwiyambura, mpa imbaraga zo kubyiyambura. Ibyanyizingiye igihe kirekire bituma ntatwara wowe, bituma ntasa nawe, ubimareho muri uyu mugoroba kubw'imbabazi zawe. Turaje Mwami nk'igitambo ku gicaniro, turaje turarambaraye nyaguhora ku ngoma ngo utumareho ibintu byose bidasa nawe. Umuriro w'Umwuka Wera nakongora ibintu byose bidasa nawe muri twebwe, ibyagutera isoni zo kutwagura, kuko twagutse twajyana nabyo tukayobeje abantu ntibamenye icyubahiro cyawe. Ariko ngwino utwubake, Mwami w'abami. Nutwubaka turubakika, turubakika nk'amabuye mazima, duhinduke ya nzu yo guturwamo na Mwuka kugira ngo dutware icyubahiro cyawe aho ushaka. Mwami w'abami, turasenze Uwiteka Mana Nyiringabo ngo imbibi zose zari zidutangiriye zikurweho. Mwana, utwohereze uko ushaka, udukoreshe uko ushaka, dutware icyubahiro cyawe. Ntaba ari twebwe Mwana, reka hacu habure, reka ubwirasi bwacu bucishwe bugufi, reka ubwibone bwacu, reka kwiyemera, reka kwisuzugura, reka ibidakwiriye byose biri muri twebwe bicishwe bugufi, Mwami w'aba, maze tubeho ku bwawe, maze dutware icyubahiro cy'izina ryawe. Urakoze Mutangabugingo. Umugisha abakobwa bawe bateguye iki giterane, umugisha itorero n'ubuyobozi bwawe, usubize gusenga kose kose kuri mu ndiba z'imitima yacu. Tukugendere Mwami kugira ngo isi imenye kuriho, tukugendere Mwami w'abami, abatakuzi mu miryango yacu bakumenye, tukugendere Mwami w'abami, abicarana natwe mu mahofisi no mu maguriro no mu masoko aho twirirwa bakumenye, nibatubona babone wowe. Mwami, tunganya ibidatunganya muri twebwe, Mwami w'abami, kugira ngo nibatubona bakubone, Mwami w'abami. Urakoze Data. Umugisha itorero ryawe muri kino gihugu, komeza abakozi bawe n'abana bawe hirya no hino. Wongeye kutubwira ngo ufite abantu kandi benshi, komeza abo bose bawe baba bacogoye hirya no hino, ubakomeze, Mwami w'abami. Urakoze Data. Gukomera, ubwiza, icyubahiro, ubwenge byose ni ibyawe. Ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Imana ibahe umugisha cyane, murakoze.